icyifuzo cyane ngewe nisaba ni n'uburinzi bukomeye no kushinganisha umuntu ubwe ministeri yohereje umuntu afande aramubwira ngo ngewe haduyu ndazica ndate se mukecuru ni haduyu wawe ngo ni haduyu wanje uwo ngo yabwiraga ninde ne no uwo ministeri ingabo yari yohereje kubera kumutinya sinshaka ikintu kimpuza nawe nakureho urwo rukuta yashyizeyo kubwo gahato kubwo guhangana ngo n'umusirikare arukureho yubaka iwe ni ikibazo cy'amakimbirane ashingiye ku mbibi z'ubutaka kiri hagati ya Nizeyimana Dieudonne ndetse na Mukanyirigira Verena aba bose batuye mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge ni ikibazo bigaragara ko kimaze igihe kitari gito bitewe n'igihe inzego zagiye zikinjiriramo kuko raporo igaragazwa n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali yakozwe ku itariki 7/7/2023 yari yasabye ko aba bombi bagomba gufatanya kubaka uruhavu rw'umukingo mu rwego rwo gufata ubutaka bwa Verena bukareka gutemba bujya mu rugo rwa Dieudonne ngo ariko ibi bitakumvikanwaho Verena agasabwa kubaka uyu mukingo mu rwego rwo gufata ubutaka bwe mu gihe ngo budashobora kuzateza akaga umuryango wa Nizeyimana Dieudonne ku ruhande rwa Mukanyirigira Verena avuga ko yaje gutungurwa n'uko mu gihe yagombaga kubaka uyu mukingo Nizeyimana Dieudonne yahise afata umwanzuro wo kubaka arenga imbibi zagenwe ahitamo kubaka mu butaka bwa Verena yirengagije imbibi zashyizweho n'abahanga mu by'ubutaka ibizwi nka borne mu ndimi z'amahanga Raporo BTN TV ifitiye kopi yakozwe n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gitega ku itariki 7/9/2023 yari yasabye Nizeyimana Dieudonne ko atakagombye kubaka uru ruhavu rw'amabuye ngo kubera ko yarenze imbago nkana akubakira kuri borne zashyizweho ariko iyi raporo nayo akayirengaho agakomeza kubaka uyu mukingo kuri mikoro za BTN TV Mukanyirigira Verena avuga ko impamvu Dieudonne yirengagije ibi nkana ngahani natatinye no kumutera ubwoba ngamubwira ko ari umusirikare ko naramuka mwitambitse ngashobora no kuhatakariza ubuzima nyuma y'ibiti byavuka ndetse n'insina za Verena yari yirayemo na z'akazitemagura mapurongeze zirahari zose hari z'umurenge zimuhagarika kubaka hari iza karere umunyamategeko yaraje asanga ubutaka nta mbibi ari tuzumvikanaho twese hanyuma noneho baramutegeka bati rero ahubwo icyo twakora ni iki imbibi muri kuzumvikanaho nta kibazo gihari yari ahari Dieudonne ubwe niwe babwiye bati murazumvikana turazumvikanaho icyifuzo cyane ngewe nisaba ni n'uburinzi bukomeye no kushinganisha umuntu ubwe ministeri yohereje umuntu afande aramubwira ngo ngewe haduyu ndazica ndate se mukecuru ni haduyu wawe ngo ni haduyu wanje uwo ngo yabwiraga ninde ne no uwo ministeri ingabo yari yohereje ku ruhande rwa Dieudonne ushinjwa na Verena ko yamubwiye mu ruhame ko azamwikiza cyangwa se ko azamuvutsa ubuzima warabihakana akavuga ko nubwo ari umusirikare mu ndangagaciro afite izo kuba yabangamira ikiremwa muntu zo zitarimo so ngewe akazi nkora ndi umusirikare w'igihugu mu ndangagaciro dutozwa ntabwo kwica umuturage bibamo ibyo ngibyo byavuga byo bikurweho naho iyo retire y'umurenge yahagarikaga kubaka kuko nari ngiye gukomereza hari ahiga ku matuwarete ariko biba ngombwa yuko ntangirira itaka kuko nabonaga imvura irimo iragwa ari nyinshi ngezaho ubu ngubu urabona yuko nta kibazo cy'itaka ndimo ndahura nacyo bitewe n'uko aho itaka ryari rigeze ariho naritangiriye ngewe ubundi nta n'amakimbirane ngemba nifuza kuko n'ubundi butaka nazabwimura ngo bujyane nanjye ntabwo nzimukangana urabimubwiye kuko ngomba kuhaba ariko nkaba iwanjye nawe akagira ahakorera ibikorwa bye ngewe rero icyifuzo cyanjye nk'uko n'ubundi nasabaga nahoraga nanasaba ku mwubwo buyobozi bwose ariyo myaka avuga narimbuye n'ubundi basanze yariri mwanjye kuko yamba narayirimbuye kuko n'ubundi yari yatanze ikirego byari bube ngombwa yuko nyiriha iyo myaka yasanzwe mwanjye muri kariya karima k'inyuma wabonye muri kariya kabanza k'inyuma y'amazu ikindi rero nifuza nanjye nk'umuturanyi wanjye ndifuza ko guhera aho imbibi ze zigera yakuba ku rukuta ruporoteje iwanjye ari iryo takarya n'amazi ikibazo kigakemuka ndumva nta n'ikindi kibazo kinini mfitanye nawe ngewe hashize igihe kitari gito turimo gukurikirana iby'iki kibazo ariko inshuro zose twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'umurenge wa Gitega yatereye agati mu ryinyo rinda kugira icyo dutangariza kugeza ubwo kuri uyu wa mbere tariki 9/7/2023 ubwo twageraga muri uyu murenge wa Gitega aho ikibazo giherereye
Twavuganye n'uyu munyamabanga nshingwa bikorwa Bwana Mugambira Etienne atubwira ko mu gihe cy'iminota 10 araza kuduha umurongo kuri iki kibazo ariko kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru inshuro zose twamuhamagaye tukanamuha n'ubutumwa bugufi yaruciye ararumira yirinda kugira icyo dutangariza Abo muri uyu muryango wa Verena bavuga ko ubuyobozi bwababwiye ko ngo mu gihe itangazamakuru ryamaze kwinjira muri iki kibazo nta kindi bashobora kuzabafasha icyo baheraho basabanya kuba wa perezida wa Repubulika kubarenganura ngo kubere yuko bahangayikishijwe n'ikibazo cy'umutekano wabo badahwema guterwa ubwoba na Nizeyimana Dieudonné udahwema kubabwira ko azabica nibatareka ngo yubake mu butaka bwabo Amakuru mashya turaza kumenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valency Papi Iyo ugeze muri aka gace usanga abaturage bakusanya umusaruro wabo wiganje mu birayi waganira nabo bakavuga ko nubwo bahinga bakeza ariko ngo bari mu bwigunge bukomeye baterwa nuko umuhanda wo muri aka gace batuyemo uva mu Kamira werekeza aho bita Kinyengagi wangiritse cyane ndetse n'ibiraro byaho bikaba byarashaje ku buryo ngo kugeza umusaruro ku masoko ari ikibazo kibakomerera cyane Ikibazo dufite nuko umuhanda gufite ibibuye bishinyitse tukabura uko tugeza umusaruro ku muhanda bakaduhenda ino mucara Umuhanda ni kiraro cyahariya kiva ku muhanda uva ku mukamira ukagenda Kinyangagi. Umuhanda nta modoka wicamo n'abantu ntibashobora kuwucamo. Turi mu bwigunge twapfuye amagara. Imbogamizi duhura nazo hano hava ahava umusaruro uhagije w'ibirayi ariko umuhanda wacu ntabwo umeze neza. Impamvu utameze neza kuwukora urimo ibibuye ntabwo ukoze neza n'ibiraro byarashaje byararidutse. Mbese umusaruro wacu ugera ku muhanda wa kaburimbo bigoye tumaze hafi imyaka igeze mu 10 duhanganye n'iki kibazo imbogamizi duhura nazo ahangaha uyu muhanda uturutse aho bita mu Kinyangagi musanze ariko ase kibura ariko impamvu umuhanda utubereye ikibazo ubu musaruro wacu birayi uturukira ruguru tukawugeza hari kuri 40 bitugoye hano hagwemo n'imodoka ngaho ikoreye birayi yamaze imishumwero Kubera uburyo bamaze igihe babangamiwe n'iki kibazo cy'umuhanda wangiritse n'ibiraro byashaje aba baturage barasaba ubuyobozi bw'abatabara maze uyu muhanda ukaba wakorwa kugira ngo bave mu bwigunge turagira ngo mutuvugire ikiraro gikogwe n'uyu muhanda gukogwe kandi cyo kiraro mbere cyacagaho imodoka amasufu amafuso nka toni 8 nka toni 12 twifuza ko mwadukorera ubugivugiza ugu muhanda bakawukora icyifuzo twifuza nk'abaturage nuko badukorera uyu muhanda mukaduha ubuvugizi bakadukorera umuhanda kuko umusaruro wacu ugenda wangirika mu muhanda kuko nibikorwa remezo urabona nk'amashuri hari hejuru hari n'ikiriziya n'abana bacu baza kwiga n'iki byose ugasanga uyu muhanda bawudukoreye watugirira akamaro cyane umuhanda bawukoze n'iki kiraro bakagikora byatubera byiza kuko ntabwo n'ababyikora baduhenda baje imodoka zazifatira hafi shifuze nuko badukoreye iki kiraro n'uyu muhanda uduhuza uhuza Kinyangagi uriye mu Kinigi n'ugiye ku Mukamira ishifuze ko badukorera musaruro wacu tukoresha hano imodoka zikaza hano Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Madame Mukandayisenga Antoinette aravuga ko iki kibazo cy'uyu muhanda mu Kamira Kinyangagi utari nyabagendwa bakizi ngo hakaba hari gahunda yo gukora mu gihe cya vuba ku buryo bitarenze mu kwezi kwa mbere k'umwaka utaha uyu muhanda uzaba watangiye gukorwa ku kibazo cy'umuhanda mu Kamira Kinyangagi nk'uko twigeze tunabibwira abaturage kubera ko buri akenshi ibintu biri muri gahunda y'ibikorwa by'akarere uyu muhanda nk'uko twabibabwiye uri muri gahunda yo gukorwa ndetse n'inyigo yabo irahari ku buryo twateganyaga yuko mu kwezi kwa mbere hatagize igihinduka uwo muhanda waba watangiye kuko nubwo dushaka kuhakora umuhanda neza ariko umuhanda wari uhasanzwe ikiriho ni ukuwukora neza kugira ngo ugende mu buryo bworoheye abawukoresha ariko icyiza nababwira ni uko gahunda y'ibikorwa ry'uyu muhanda duteganya yuko hatagizemo imbogamizi zizamo watangira mu kwezi kwa mbere
Uretse ikibazo cyo kubura uko bageze umusaruro wabo ku masoko bitewe n'umuhanda n'ibiraro byangiritse, aba baturage baranavuga ko bagurwa no kugeza abarwayi kwa muganga cyane cyane ababyeyi batwite, kubera ko ngo nta mbangukira gutabara ishobora kugera muri aka gace bigasaba kubaheka mu ngobyi za Kinyarwanda. Kenshi na kenshi ngo bamwe bakagerayo banegekaye bikaba byagira n'ingaruka ku mwana uri mu nda. Ababyeyi kugera kwa muganga ntiwabona moto iyo utabonye ingobyi, umuntu yanava mu mubiri ataragera ku kigo nderabuzima kubera ko ari uguheka mu ngobyi zisanzwe. Hari igihe tugira ibibazo n'umwana akaba yakwangirika ataragera ku kigo nderabuzima kubera ko umuhanda ari mubi ari ukumanza abahetsi guheka. Ni ugukoresha za ngobyi za kijambere za kera z'abantu bahekagamo nta ambulance yagera ino, umuntu akagerayo umugongo gwananiwe. Gufata umurwayi hejuru yiye ku kiliziya bakajyana hari hepfo umurwankeri bisaba igihe kirekire kugira yanahuhutse atakiriho. Gaston Nirembere, BTN TV.